Bakunzi ba Connection TV ndabashuhuje cyane aho muri muri amahoro neza ariko mumeze neza weekend nziza kuri mwese nitwa Uwiringiyimana Patience katurebe ku makuru arimo aravugwa hirya no hino tugaruke ku makuru areba igihugu cy'u Bugande ariko turabihuza na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubwo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo turasangamo M23 na FRDC turebere hamwe ibi izimande zombi M23 FRDC umubano wabo n'igisirikare cy'u Bugande tuze kureba aho bihurira turabihuza n'ibyatangajwe n'umuvugizi w'igisirikare cy'u Bugande cy'agasingabo z'u Bugande UPDF aho umuvugizi wazo yavuze ko adahakana ko badafasha M23 ahubwo ko yemeza ko batayifasha iyi mvugo ubwayo kuyumva biragusaba kubanza kubisesengura neza ukumva icyo yashaka kuvuga mu kiganiro yagiranye n'umunyamakuru Scovia ndumva ni ku munsi w'ejo cyatambutse baganira ibintu byinshi ariko muri iki kiganiro nyine umuntu bagakuramo ibishobora kuba byafasha abantu gusobanukirwa birenzeho n'igisirikare cy'u Bugande biciye mu muvugizi wacyo Brigadier General Felix Kurayige bivuga ko kivuga ko nta bibazo umutwe wa M23 uteje igihugu cy'u Bugande usibye cyo kuba uyu mutwe utuma imari y'abacuruzi bo mu gihugu cy'u Bugande yinjira muri Kongo uko bikwiye donc ntabwo babasha kubona uburyo bw'ubucuruzi bugenda neza ariko ngo busanzwe ntacyo umutwe wa M23 ubatwaye kuva muri 2023 rero ubundi M23 niyo igenzura ibice bitandukanye byigera igihugu cy'umupaka wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cy'u Bugande birimo nk'ari Bunagana naho haba navuga headquarters cyangwa se ibiro bikuru by'umutwe wa M23 yatubona mu matangazo basohora ko ariho bandikaho bati Bunagana ku akangahe Bunagana Rokantiem donc niho bari Bunagana kandi muzi ko hari Bunagana ya Kongo akaba na Bunagana yo mu Bugande ni agace kariho umupaka uhuza ibihugu byombi ariko umupaka utagikora kugeza ubu ngubu General Kurayige rero mu kiganiro yagiranye na Scovia avuga ko nta kibazo igihugu cy'u Bugande gifite cyo kuba uyu mutwe ugenzura ibi bice kuko ngo uyu mutwe ubwawo ntago ubangamiye umutekano w'u Bugande mu magambo yaravuga ati imari y'abanya Uganda kuba yakwinjira muri Kongo nicyo kibazo cyonyine kuko bariya ntabwo ari leta ubwo bavuga bariya vuga ni M23 ntabwo ari leta ntabwo umvikane buhari mu bijyanye n'ubukungu abacuruzi barahagaze kugeza ubu ngubu kubera ko ntago leta y'u Bugande yakumvikana n'inyeshyamba ngo bagirane ubuhahirane nicyo we yasobanuraga ariko agakomeza avuga ati umutekano ntawo babuza abanya Uganda ntabwo bambuka umupaka ngo bahungabanye abantu babiba cyangwa se ngo babice ibyo ntabyo bakora Brigadier General Kurayige rero akavuga ko M23 igizwe n'abanyekongo bafite ibyo bapfa na leta y'igihugu cyabo itarubahirije ibikubiye mu masezerano basinyanye bityo ko Uganda idashobora gufasha Kinshasa kurwanya umutwe nk'uko basanzwe bafatanya mu kurwanya undi mutwe wa ADF NALU uyu mutwe rero murabizi ko igisirikare cy'u Bugande UPDF ndetse na FRDC bagirana ama operation bakorana yo guhangana na ADF nayo imaze igihe hariya ye imaze igihe ko kubamaze nabo igihe kinini bakorana iyo operation bitwa Suja ariko ntibibuza nyine ko yakumva abantu ngo bapfuye abantu bishwe na ADF mu minsi ishize ho ndibuka mu mwaka washize uri murangira ADF yisha abantu benshi pe yisha abantu benshi mu kwezi kumwe wajya kumva yisha abantu bagera muri 40 mu kundi kwezi kumva yisha abandi donc byari bihe bigoye cyane ariko ibihugu byombi bifitanye operasiyo bikorana yo guhangana na ADF kabone nubwo akomeje kwigira ingungi hariya itajya ihashira cyangwa se itsimbuka hanyuma uyu musirikare yavuze ko ibi yavuze ibi ngibi nyine mu gihe abategetsi ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku isonga haza perezida w'Inteko Ishinga Amategeko y'iki gihugu bakunze gushyira mu majwi igisirikare cy'u Bugande ko bagishinja kuba gifasha umutwe wa M23 ibi bikagendana kandi n'ibirego byashyizwe ahabona ni muri raporo z'impuguke z'umuryango w'abibumbye kuri Kongo
bavugaga yuko bagiye bagaragazaho M23 kuri ubufasha igihugu cy'Ubugande nacyo bari bagishyizemo bavuga ko igisirikare cy'Ubugande gifasha M23 muri iyo raporo ni raporo rero uyu muvugizi w'ingabo z'Ubugande yanateye utwatsi avuga ati reka reka abo bantu bakoze ino raporo ni raporo itarimo maturite ni raporo idashingiye ku mpande zombi raporo idakoze ubushakashatsi avuga ko ari raporo yaririmo ikintu cy'ibura ry'ubunyamwuga muri make ubwo urumva ko yakomeje kugenda abihakana hanyuma akavuga n'ubu ngubu yongiye kubishimangira ubwo yageranaga ikiganiro n'umunyamakuru avuga yuko ababivuga batyo yaba izo raporo yabo bategetsi bo muri Kongo babivuga bose ni ukubivuga gusa ariko nta fact nta bimenyetso bagaragaza byerekana yuko M23 ifashwa n'Ubugande magambo rero naho haturutse kimwe natangiye mvuga yavuze ati simpakana ko tudafasha M23 ahubwo ndemeza ko tutabafasha guhakana bishoboke ko ari uko haba hari ugushidikanya ariko nta byigeze bibaho ayo namagambo yavuze we understanding uwumve icyo yasobanuraga hanyuma agahakana ibivugwa yuko M23 ngubwo yongeraga gutera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se ubw'imirwano y'uburaga hari abavuga yuko yaje iturutse mu gihugu cy'Ubugande we arahakana tirekareka ntabwo ari byo M23 ijya gukubura imirwano ntabwo yubuye imirwano iturutse mu gihugu cy'Ubugande kuko bari baramaze gutaha mu gihugu cyabo urabizi yuko hari igihe cyageze aba M23 igihe batsindwaga rwa rugamba rwa mbere mu myaka yatambutse barahunze cyangwa se igihe hazaga ibibazo muri M23 habayeho guhunga bamwe bajya mu Rwanda abandi bajya mu Bugande icyo gihe rero urumva habaye igihe cy'ubuhungiro bongera kubura imirwano twumvise barwana abantu rero bagatangira bakeka yuko baje imitutu yabo y'imbunda iminwa y'imbunda n'ibibuno byayo ibibuno bireba Bugande iminwa ireba muri Kongo bakaza baturutse mu Bugande ibyo rero kurayige umuvugizi w'igisirikare cy'Ubugande yabihakanye avuga yuko ibyo binatari byo ahubwo bari baratahutse baragiye muri Kongo ari naho bahereye bubura imirwano niko we abitangaza ayo nguko rero ibi nabyo biri mu biri kuvugwa cyane cyangwa se biri mu byakozweho mu gihe byari bifitanye isano n'amakuru yo mu minsi ishize yagendaga avugwa binashingiye kuri raporo zizi impuguke z'umuryango w'abibumbye bigashingira kandi no kubivugwa bigashingira none tukareba no ku mubano w'ibihugu byombi tukareba no kuri la operation usuje yabo basanzwe bafitanye n'impamvu bitagera kuri success cyangwa se itinda sibyo ko kuvuga gira tinda itinda ugereranyije n'iki ariko kandi ukurikije icyo ADF biri gukora ku baturage ububona nyine ko intege zayo ziracyahari ntabwo ziracika kandi ariyo ntego yari hari ubwo ibihugu byombi byagiranaga aya masezerano yo guhuza imbaraga ngo barwane ibihugu bibiri UPDF and FRDC bahuje imbaraga ngo barwane na ADF umutwe urimo abasirikare babarirwa mu magana bake cyane ikaba imaze imyaka nk'iyimaze itari yatsimbuka question mark nibyo kwibaza ariko nuko biba bimeze reka mbashimire bifurize weekend nziza ndetse mbashimire kuba mukomeza kubana natwe turaza gusubira mu yandi makuru aba hari tugende tuyaganiraho uko agenda asohoka mwibuke gukanda kuri subscribe niba mutarabikora hanyuma mutwandikire namwe ibitekerezo byanyu nk'uko mubitekereza hariya muri comment nicyo hagenewe nitwa Uwiringimana patience ndabashimiye cyane mukomeze mugira ibihe byiza na weekend nziza muza n'inzu yo gukodesha aho we n'abawe mukwiye kwishimira ankwerekeje ni muri Kanombe ahitwa ku Gasaraba haratuje haratuwe ndetse haratekanye ni hafi y'umuhanda ubwiza bw'inzu mpereye inyuma amaso arakwihera temberana nanjye mu nzu nkwereka ibikoresho uzasangamo nuza kuhatura muri salon harimo buri kimwe cyose wakenera ngo wumve utekanye intebe nziza ameza televiziyo ya smart amarido meza bitangaje ndetse na internet ikwira mu nzu hose reka nkwinjize mu byumba rero hasi no hejuru iyi nzu ifite ibyumba bine buri cyumba muri iyi nzu kirimo uburiri bugezweho ubwiherero ndetse n'ibindi bikoresho nkenerwa mu cyumba nka garderobe ndetse n'ibindi
muri inzu wateganyijwemo igikoni kiri ku rwego rwa mbere mu bikoni. Agahebuzo rero, inzu ifite kamera z'umutekano imbere n'inyuma.